Ya, yes, bakunzi ba Icara Wige TV, twongeye twagarutse nk'uko twabisezeranye namwe nyuma y'igihe kinini ko tuzarebera hamwe uburyo amavitensi y'imodoka ashyirwamo. So rero, mbere y'uko dutangira, ndagira ngo mbanze, niba uri mushyashya kuri uyu muyoboro wacu, banza kore subscribe mbere y'uko dutangira, maze ujye ubona ibindi bice. Rero ku bantu mwagiye mukanda subscribe mutegereje ko tuzatangira aya masomo, uyu ni wo mwanya tukaba tugiye gutangira. Mbasaba gukora like, mukajya munatwandikira muri comment ukuntu mwagiye mubona ibintu nyine, kugira tumenye niba dukomeza gushyiramo akabaraga se cyangwa nyine niba ari ahantu turi kubikora nabi, mukagenda mutubwira tugafashanya muri rusange, kuko ndagira ngo tuzigane ibi bintu imodoka yose tuyimenye. So rero, mbere na mbere ndatangira mbereka uburyo amavitensi ajyamo, dore ko aricyo kintu twari twasezeranye namwe mbere. Benshi bagenda bakora subscribe bategereje iri somo ariko ryaratinze kubageraho, ariko ubu tukaba tugiye kubereka uburyo amavitensi ajyamo. So niba uri mushyashya rero, banza ukore subscribe n'akandi ku nzogera kugira utazajya ucikwa n'ibindi bice byacu bica kuri iyi channel yacu ya Icara Wige. So nihuse rero, ngira ngo imodoka murabibona ko tuyirimo, iyi ni levier. Ubu gutya imodoka irimo vitensi ya mbere, ariko nyine ushobora kuba uri kwibaza ati: "Se nyine bimeze bite? Bigaragara bite ko irimo?" Ariko nyine ndagira ngo tugendane ubashe kuba wasobanukirwa. So mbere na mbere rero, icyinjira mu modoka ushaka kubanza kureba ko irimo vitensi cyangwa itarimo, uraza ugakora kuri iyi levier, ukumva ko ijya hirya no hino cyane, ariko urabona ko isa nk'ibaniye hamwe, bivuze ko irimo vitensi. So mbere y'uko tuyikuramo rero, turabanza tuze hano hasi. Hano hasi ngira ngo murahabona ibirenge bitatu. Iki cy'ibumoso ni embrayage, iki cyo hagati ni feri, ikiriya cy'iburyo ni umuriro. Rero iyo ushaka gukuramo feri, nako hano nuze iyi vitensi iba irimo, urabanza ukaza hano ugakandagira iyi embrayage ukayigeza hasi, ukumva ko wakoze ku itapi, then ukaza ugakururamo gutya gake. Urabona ko isi imera nk'igiye hagati na hagati. Vitensi ubu yavuyemo, urabona noneho ko iri kujya hirya no hino cyane. Ubu bivuze ko ari bya bindi bavuga ngo iba iri muri point mort. Ugikandagiye hasi embrayage yawe yose, ukiyikandagiye yose yakoze ku itapi, uhita uza rero, kuko turi mu modoka ifite volant iburyo, ngira ngo murabibona. Urabizi, hari imodoka zimwe na zimwe ugiye gushyiramo vitensi ya mbere ukurura gutya wiyegereza ugashyiramo rimwe, ariko icyo ni igihe vitensi, nako volant yawe iba iri ibumoso, ariko kuko volant yacu iri iburyo, ngira ngo murabibona bigiye binanditseho hano, hari rimwe, kabiri, rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu na reverse. Ko volant yacu rero iri iburyo, nidushyiramo rimwe, urabanza umakinge sure ko wakandagiye embrayage yawe hasi, ariko wanakandagiye feri, ariko kuko twe dufitemo feriyamu, imodoka yacu ntaho iri bujye, urakandagira embrayage yawe, then uhita uza usunike ugeze hirya, uhita usunikira imbere. Ubu bivuze ko vitensi ya mbere igiyemo. Katubisubiremo: urakuramo gake, isubiye point mort, urabibona, uze gutya ujyane hirya, ushyiremo gutya. Ubu vitensi ya mbere irimo, ngira ngo murabibonye neza. Ubwo utabibonye nyine yasubiza inyuma. Nkwibutsa gukora subscribe kugira ngo utazajya ucikwa n'ibindi bice. Ugikandagiye embrayage yawe, ushaka gushyiramo kabiri, kabiri ngira ngo urayibona iri hasi, urahita umanura gutya nta kindi kintu ukoze. Ubu kabiri yawe yagiyemo. Washaka gusubizamo rimwe, ukongera ugasunikira imbere. Ubu rimwe isubiyemo. So ngira ngo rero ni ibintu byoroshye. Kabiri ubimanurira hariya nyine nta kindi kintu ukozeho. Ngira ngo ni ibintu byoroshye cyane. Ngira ngo muri iki gice cya mbere tubonye ukuntu rimwe na kabiri bijyamo. Vitensi ya mbere n'iya kabiri. Nkusaba gukora subscribe kugira urebe izindi vitensi ukuntu zijyamo. Tuzarebera hamwe ukuntu imodoka ihaguruka, ukuntu ibintu byose bikorwa kuri iyi channel, ibintu byose nyine bisabwa kugira ngo ubashe kuba waba umushoferi. So nkwibutsa gukomeza kudushyigikira, utwandikira muri comment, utubwira ukuntu kano gace ka mbere ukabonye, unatubwira icyo twahindura cyangwa se icyo twakora kugira ibintu birusheho kuryoha. So murakoze cyane.